Mugoroba udasanzwe mugoroba n'uyu munsi waranzwe n'imvura ariko turashima Imana ko yaduciriye inzira haraho byageze ndavuga ngo se Mana biragenda gute imvura ko mbona irimbanije ariko ndasenga ndavuga ngo Mana iyi mvura uyihagarike kugira ngo icyo wagambiriye uyu munsi gibeho haleluya Yesu nashimwe amazina nitwa Katusabe Joyce nkaba ndi umubyeyi ushima Imana kandi nkaba ndi umugenzi ugana mu gihugu cyo mu ijuru kandi namwe niko muri haleluya amina amina nta bukonje dushaka mu nzu y'Imana nubwo imvura yaguye ariko aho Yesu ageze byose birahinduka amina uyu mugoroba rero mbere yuko twinjira mu ijambo ry'Imana ry'uyu munsi reka tubanze dukore icyo nakwita isubiramo niba ariko mu kinyarwanda babyita review y'icyumweru cyashize umuvugabutumwa yatwigishije amagambo meza cyane Jackie Imana iguhe umugisha yatubwiye ko turi amashami ayo mashami ntabwo yabaho gusa adatewe ku kintu ayo mashami atewe ku muzabibu kandi uwo muzabibu ni Yesu Kristo haleluya natwe tukaba amashami ubwo rero ubwo duteye kuri Yesu ni ukuvuga ngo turashikamye kandi turakomeye Yesu anatubwira ko hari isano ubwo isano dufitanye na Yesu nuko tumuteye haleluya haleluya iyo duteye kuri Yesu tuba dukomeye Imana ishimwe ubwo rero nagira ngo abatari baraje icyumweru gishize mbahemo gakeya ko na gakeya nshishijeho ariko ibyinshi byaravuzwe ariko twatahana ibyo mu magambo badusomeye ayo mukozi w'Imana amaze kudusomera muri Yohani igice cya 21 umurongo wa mbere kugeza kuri 19 nandi yadusomeye inyuma natekereje ndavuga ngo ariko aya magambo twayakuraho inyigisho iteye iti ndavuga ngo reka nayahaye umutwe uvuga ngo Yesu yageze ahantu ibintu birahinduka haleluya haleluya Yesu yageze ahantu ibintu birahinduka turaza kureba uburyo bihinduka ariko nari ninjira hano hari irindi jambo nabonye twabanzirizaho mbere yuko tuza kuri iringiri turacyari kuri rya jambo turi busome kandi muvuga wasomye igice yabidusomeye ariko maze kubona uyu mutwe w'iri jambo mu magambo yadusomeye yatubwiye ko hari ahantu abigishwa bageze ngo bakesha ijoro baroba ariko ntibagira icyo babona ese ubwo byatewe n'iki nuko amazi yari nuko amafi yari yakamye mu ruzi reka turebe impamvu turebe muri Matayo igice cya 4 umurongo wa 18 Matayo igice cya 4 umurongo wa 18 Yesu atora abigishwa be ba mbere murongo wa 18 agenda iruhande rw'inyanja y'i Galilaya abona abavandimwe babiri Simoni witwaga Petero na Andrea mwene se barobesha urushundura mu nyanja kuko bari abarobyi duca akarongo kuri iryo jambo kuko bari abarobyi arababwira ati nimunkurikire nzabagira abarobyi b'abantu twongere duce akarongo kuri iryo jambo abantu nzabagira abarobyi b'abantu uwo mwanya basiga inshundura baramukurikira yicumye imbere abona abandi bavandimwe babiri umwe ni Yakobo mwene Zebedayi na Yohana mwene se bari mu bwato hamwe na se Zebedayi bapfundikanya inshundura zabo arabahamagara uwo mwanya basiga ubwato na se baramukurikira
Hallelujah. Ndashaka ngo turebe impamvu nitujya kwinjira muri iriya jambo. Ahangaha abigishwa bari barahamagawe. Ariko kandi bari bafite umuhamagaro mbere na mbere bari abarobyi uwo wari umwuga wabo. Ariko Yesu ababonye natekereje ndavuga ngo Yesu abasanze bari mu kuroba kuko bari abarobyi ari wo mwuga wabo. Abantu igicuku bazindutse bajya kuroba abantu ukuntu bataye ingo zabo burya ngo abantu baroba ababimenyereye ngo ntago bajya baroba bwa kera ngo baroba hakiri mu gacuku cukungira ngo hari nibwo amafi aboneka. Ntekereza ko Yesu yababonye atari ko aba bantu bashobora kuzangirira umumaro atabantu bazinduka igicuku kingana gutyo ubwo ni nk'uma saa kumi n'imwe n'igicaho cyangwa saa kumi asanze baroba warababwira atari ko ntabwo yababwiye ntekereza ko yatekereje akavuga ati aba bantu uburyo bahagurutse uburyo bafite imbaraga uburyo bashishikaye muri uyu murimo uwabagira abarobyi b'abantu byazangirira umumaro. Haleluya. Arabitekereza ntekereza ko yabitekereje cyane avuga ati ariko uyu mugabo witwa Petero ubundi ijambo hari aho ritubwira ko Petero ariho umwami yubatse itorero noneho kandi bigira kabiri abona noneho aranashishikaye mu murimo we bivuga ngo natwe hari ukuntu tudashishikara mu mirimo dusanganywe ubu twese ko turi hano dufite umuhamagaro twahamagariwe hari abacuruzi hari abarimu hari abadokiteri hari abanasi hari abahinzi mbega namwe murondora iyo mirimo aba rero nabo abigishwa ba Yesu umwuga wabo wari uburobyi bumvaga ko ari wo muhamagaro bafite ariko Yesu abibona kare aravuga ati aba bantu aho kugira ngo mbareke bakomeze barobe amafi kandi njya kumanuka mu isi naje gucungura umwana w'umuntu aba bantu bashobora kuzamberamo abantu b'umumaro cyane reka mbagire abarobyi b'abantu. Haleluya. Haleluya. Turakomeje rero reka noneho tugiye kuri cya gice badusomeye ariko tumaze gukurayo hano ko Yesu yabonaga ko aba bantu ari ab'umumaro abagira abarobyi b'abantu ku gice cya 21 ngo hanyuma y'ibyo Yesu yongera kwiyereka abigishwa be ku nyanja ya Tiberia yiyerekana atya Simoni Petero na Toma witwaga Didum na Natanaeli w'i Kana y'i Galilaya na bene Zebedayo n'abandi bigishwa babiri bari kumwe nuko Simoni Petero aramubwira ati ngiye kuroba aramubwira ati baramubwira bati natwe turajyana nawe barahaguruka bikira mu bwato ariko bakesha iryo joro ari ntacyo bafashe umuseke umaze gutambika Yesu ahagarara mu kibaya cy'inyanja ariko abigishwa ntibamumenya kuko ari we Yesu arababaza ati yemwe bana banjye mufite icyo kurya arababwira ati baramubwira bati ntacyo arababwira ati nimujugunye urushundura iburyo bw'ubwato mufate nuko bararujugunya ntibaba bakibasha kurukurura kuko ifi zari nyinshi. Haleluya. Reka tuganire kuri ayo magambo nubwo turi bukomeze kuganira ku yandi hepfo urabona ko aba bigishwa navuga ngo bari barataye umuhamagaro wabo kugira ngo bakeshe ijoro ryose nta kintu bafashe burya rimwe na rimwe hari igihe Yesu ajya tureka tukajya mu butayu cyangwa Imana ikareka tukajya mu butayu kubera ko twataye inshingano ubutayu bukabanza bukadukaranga neza kubera ko twataye inshingano iyo tumaze guta inshingano
iyo tumaze guta inshingano iravuga muranyumva bera inyuma okay iyo tumaze guta inshingano ukabura umuririmbyi ugata inshingano zo kuririmba ukagenda ukigira hanze ukavuga utari ko buriya mbanje nkagenda aho gato nazaba ngaruka iyo ugiye hanze urakarangwa satani akagusangayo wamara gukarangwa wakumva ko bikugeza ahantu Yesu akaza akakubwira ati mbese mwana wanjye kubera ko ni umunyembabazi ukozongera ukisanga wagarutse muri korari ndashaka kuvuga ko ababigishwa bari barataye umuhamagaro wabo kuko umwami Yesu yarababonye aravuga ati ntabwo mukira abarobyi b'amafi ntabwo muri mukira abarobyi b'amafi ahubwo mugiye kujya muroba abantu hari abantu baruhijwe n'ibyaha hari abantu bakeneye ko mubakurayo hari abasinzi bamerewe nabi bakeneye ubutabazi bwanyu hari abasambanyi bakeneye ubutabazi bwanyu hari abarozi bakeneye ubutabazi bwanyu hari abantu bihebye ibyaha byababanye byinshi hari abandi bafite umubabaro ukabije ndashaka ko mujya kuroba abo ngabo haleluya ndashaka ko mujya kuroba ariko bamaze kuhagera Petero warindishijwe itorero Petero itorero ariwe musingi w'itorero Yesu yari yaratanze havuga atari kubundi ko numva mu ikofi yanjye nta kintu kirimo ubu hagenda nkajya kwirobera mu kandi kanya nkakugumbya sinaba mvuyeyo abandi batura dusigujya he turakomeka tugendana bose baragenda bamaze kugerayo ni ahandi nababwiye ngo ariko si ubundi amafi yari yabuze mu nyanja koko igihe bagereye mu nyanja bagatangira gutera inshundura bakaroba bakirukanka bakiruka ubutayu bw'amazi bakiruka hirya no hino bakabura icyo bafata ni uko amafi yari yabuze icyo twakibaza kuko uwo wari umuhamagaro wabo umenye ko uyu mugabo witwa ababigishwa bose umugaba wabo wari uburobyi ni ukuvuga ngo bari babizobereyemo bari babizi bari bazi uburyo batera inshundura bari bazi uburyo bashobora gufata amafi bagafata menshi bari bazi isaha y'amafi uburyo amafi azira icyo gihe ariko bagiye mu butayu bw'amazi babura icyo baroba kubera iki kubera ko bataye umuhamagaro wabo umwami Yesu yarabasanze abona ari abarobyi ariko aravuga ati uyu mwuga sinkishaka ko mukora ndifuza ko noneho muhindukira mukajya kunshakira abantu kuko nicyo data yantumye ku isi gukora data yantumye kuza nkashaka abacitse intege nkabasubizamo intege data yantumye kuza nkareba abavuye mu byizerwa nkabasubizamo ibyo kwizera data yantumye kuza nkashaka abo ngabo bose bamaze kubirambirwa nkabakurayo nkabakuruza ineza yanjye nkazabona icyo nzerekana imbere ya data data yarambwiye ngo ninjye nisange abaruhijwe n'ibyaha mbakureyo haleluya ariko bo barangije umuhamagaro barawuta bajya kwishakira amafi nanone bavuga bati ariko buriya tugiye tugafata amafi nk'igitebo kimwe tukaza tugacuruza tukunguka kofi ikajyamo amafaranga n'ubundi twakongera tugasubira muri wa muntu ntibyakunda ariko bakesheje ijoro barirukansa inyanja yose babura icyo bafata ntabwo bajyaga kukibona iyo twamaze guta umuhamagaro tukicira inzira ibyo tugiye hanze gushaka turabishaka tukabibura abaririmbyi bagenzi bacu bakadushaka bakatubura abakristo umukuru w'abakristo yajya gushaka abantu mu itorero akababura pasitori yajya kureba aho umuntu yicaraga hirya hariya akamushaka akamubura kubera ko twataye umuhamagaro iyo twamaze guta umuhamagaro ingaruka ziba kuri twe icyo twagiye gushaka turakibura ariko iyo twagarutse mu nzira ni ahandi umwami Yesu aza akavuga ati mbese bana banjye ese mwabonye icyo kurya ese bana banjye uyu munsi bwakeye neza ese bana banjye uyu munsi nta kibazo mwabonye mwahuye nacyo
tukamubwira tuti mwami twahuye nabyo ariko ni wowe ufite igisubizo cyacu. Haleluya. Yesu ashimwe. Ndagira ngo dukurure ayo magambo yo kuguma mu muhamagaro, kuko iyo nubwo twaba dufite ibibazo bingana gute, niyo twaba dufite ibibazo bingana umusozi twananiwe kwikorera ndetse tukabigeza kuri bagenzi bacu bikananirana, hari umugabo witwa Yesu ushoboye. Ahageze ibintu birahinduka. Uwo ni wo mutwe w'amagambo ushaka ko tugenderaho. Aho ageze birahinduka. Yesu yaraje, ahageze barakurura, baroba amafi, babura naho bayageza. Baraterura Petero ngo we yari yambaye n'ubusa, arongera yinjira mu mazi akura ibifi byinshi, abandi barakurura. Urushundura ngo rwari hafi gucika ariko ntirwacitse. Rwacika gute se umwami Yesu yahageze? Uko ibibazo byaba bingana kose, uko ubukene bwaba bungana kose, uko indwara zaba zimeze kose, iyo Yesu yahageze birahinduka. Haleluya. Umwami Yesu ni umugabo ukomeye, ni umugabo ushoboye, ni umugabo w'igihangange. Ibibazo uko byaba bimeze kose arashoboye. Amen. Amaze kuhagera byarakunze. Araza kunyihanganira agapfukamunwa akagenje gutya, ndagazamura rineti zigahuma. Haleluya. Yesu ashimwe. Umugabo witwa Yesu iyo ageze ku kibazo cyananiranye kirakunda. Umugabo witwa Yesu iyo tugiye kureba aho yagiye agera bigakunda. Muribuka umugore wari umaze imyaka 38 byarananiranye, abaganga bose yarabagezeho byarananiranye, yarasenze ayo mu butayu n'ayo mu mazi n'ayo hejuru n'ayo hasi byarananiranye, yaregereye imiryango birananirana, ajya ku nshuti birananirana. Aravuga ati baho bigeze naha Yesu na se nibo bashobora kunkiza. Ariko umunsi umwe yumva aho umugabo witwa Yesu ari ararwana, ati umugabo ndamuvaho, hari icyo musigiye, ndamuvaho hari icyo mukuyeho, kuko nzi ko ashoboye. Muri icyo kivunge cy'abantu we yari afite icyo ashaka. Aranyembanyemba gakeya, aragenda gakeya, niba yari kubya ahantu ku muntu ngira ngo akamusunika, niba byaragenze gute, ati cyama nkafata no kunshundaza umwenda we gusa biraba bihagije. Haleluya. Hari igihe bijya bisaba yuko tugenda, hari igihe bijya bisaba yuko dushakisha umwami Yesu tukamufataho. Niyo wamukoraho gutya gusa biba bihagije. Uko ikibazo cyaba kimeze gute, fata kuri Yesu gusa. Uwo mugore yamufasheho ngo bimera neza cyane. Ese ufite ikibazo kimeze gute? Ufite ibibazo bimeze gute? Ufite intambara zimeze gute? Ufite ibyaha byakugoye bimeze gute? Yesu atashobora. Icyo ntabwo ari cyo kintu cyonyine Yesu yakoze. Yesu ni umukozi w'umuhanga, icyo mukundira akorera mu gihe cye, ntabwo ashaka ibintu by'akavuyo. Warara usenga ukamara imyaka 50, usenga ukamara imyaka 5 usenga, atari yabishaka ntakiri bukorwe. Ariko iyo yabishatse birakoreka. Haleluya. Muribuka ikirema cyahoraga imbere y'urusengero rwitwa Rwiza. Cyari cyarahabaye pe. Cyari cyarahabaye nk'uko nawe ufite ikibazo cyaba kimaze imyaka myinshi. Nk'uko waba ufite ibibazo bimaze imyaka myinshi. Nk'uko waba ufite ikintu kikuremereye wumva utazi igihe uzagiturira. Umugabo yicaraho, abantu bose bakamucaho. Bajoyisi bakaza mu rusengero bakamucaho. Mumbabare abo ndibukoresha amazina, abamarite bakamucaho. Pascaline akamucaho, Kanona akamucaho. Yo mbega umugabo yicaraho buri munsi uje wese akamucaho. Mugira ngo ntiyari aremerewe, ntiyari akeneye kuba yavaho nawe agatera intambwe nk'abandi. Ariko umunsi umwe umwuka w'Imana Yesu akoresha umugabo witwa Petero na Yohana, bajya mu rusengero. Bageze aho ngaho batuye umugabo, ibyo aribyo byose ngira ngo bumvaga imbaraga ibarimo.
ivuga iti uyu muntu akeneye kuvaha agatera intambwe uyu muntu akeneye kuvaha nawe akagira icyo yigezaho ngo baramubwiye bati dutumbire gusuturere dutumbire gusuturere yarazi yuko kirango yaravugaga ati ariko aba bagabo noneho amafaranga bari bume nzayamara na wenda nk'ukwezi amfashe cyangwa icyo bari bume byibuze ndamara nk'ame kirango yarabarebaga akareba igihagararo cyaba akareba ukuntu bameze akavuga ati aba bagabo ibyo ari byo byose aricyo ntibubakureho natwara igihe tujya tugeraho wareba umuntu ukavuga utari kuri ya muntu buriya wamwegera buriya ntiyagira icyamarirara rimwe na rimwe ukagirwa umugisha ukakibona ubundi ugatambuka ukagenda abo bagabo rero Yohana na Petero baramubwira bati hari icyo tugiye kukumarira haguruka haguruka ugende nawe ujye ujya ahandi hose mugabo byaramubwira ati si ubu birashobokara bati haguruka amufata akaboko bati haguruka ngira ngo yakubise akaguru kamwe ariko se ubundi birashobokara akubita kandi ariko bishobora kuba byakunda bamufata akaboko arongera ngira ngo akubita n'amaboko hasi urumva ntibyakundaga byari bitaraba ariko ageze aha ariko uzi ko bya bintu bishoboka siko bya bintu bishoboka siko ushobora nanjye uyu munsi kuva ahantu siko nanjye ushobora kuva ahantu ariko urumva nawe umuntu umaze imyaka atagenda ibyo ari byo byose yagiraga atya niko mbibona jye sinzi wowe uko ubibona ariko ageze aho arashinga yumva birafatitse arongera arashinga yumva birafatitse aravuga noneho ashyiramo no kwirukanka haleluya haleluya nguko uko Yesu ajya akora nguko uko Yesu ajya akora ibibazo byatubanye byinshi igihe cyo gukora kuyo cyageze umwami Yesu arakora haleluya ibintu bigahinduka umuntu birahinduka agera mu rusengero abantu batangira kurebana se buriya uriya ni Joyce winjira yahavuye ate se buriya se birashoboka ko yahava atangira no kuryana n'inzara se buriya ni mama Frida wahageze reka darika tubanze turebe neza ubanza tutabona hakuzi ko ari we hakuzi kubera ko Yesu yahageze birahinduka haleluya haleluya iyo umwami Yesu yamaze kugera mu kibazo kirahinduka iyo umwami Yesu yamaze kugera ku kazi kawe birahinduka iyo umwami Yesu yamaze kugera mu rugo ngo ntazi bana zita kubanya amahembe harya ingo ugasanga byaracanye n'umuriro gusa ariko iyo hageze birahinduka umugabo atangira guca bugufi umugore agaca bugufi ugasanga urugo rubaye urw'amahoro kubera ko Yesu yahageze haleluya haleluya uwo mugabo yitwa Mwicyubahiro ra haleluya iyo yahageze birahinduka ingero ni nyinshi aho Yesu yageze bigahinduka iyo tubonye umugabo witwa Zakayo byarahindutse iyo nkuru turayizi iyo tubonye impumyi zagiye zihumuka kubera ko Yesu ahageze bihinduka Imana ishimwe haleluya haleluya oh Yesu ahageze birahinduka kandi bikaba byiza yageze mu bupfubyi umwana ntushobora kumenya ko ari impfubyi birahinduka haleluya iyo amaze kugera mu rugo rwashobangiriwe harimo amahane gusa birahinduka iyo amaze kugera mu burwayi birahinduka iyo amaze kugera mu bukene birahinduka iyo amaze kugera mu murimo w'Imana birahinduka haleluya Imana yacu ishimwe cyane dukomeje reka dusome noneho twigire hepfo ndifuza ko wenda amagambo yo hejuru tuyihorere ariko noneho tuze ku murongo wa 15 wo muri icyo gitabo mu gice cya 21 umurongo wa 15 nuko bamaze kurya Yesu abaza Simoni Petero ati Simoni mwene Yona urushaba kunkunda aramubaza ati ye mwana uzi ko ngukunda aramubwira ati ndagira abana b'intama banjye yongera kumubaza ubwa kabiri ati Simoni mwene Yona urankunda aramusubiza ati ye mwana uzi ko ngukunda
aramubaza ati ragira intama zanjye. Amubaza ubwa gatatu ati Simoni mwene Yona urankunda? Petero ababazwa nuko amubajije ubwa gatatu ati urankunda? Nuko aramusubiza ati Mwami umenya byose, uzi kandi ko ngukunda. Yesu aramubwira ati ragira intama zanjye. Nukuri ndakubwira yuko ukiri umusore wikenyezaga ukajya ushaka hose, ariko nusaza uzarambura amaboko undi agukenyeze akujyane aho udashaka. Amina. Narishatse ngo tuganire kuri aya magambo aho Yesu yabazaga Petero akamubaza ati ariko Petero urankunda? Ni nkaho yagatekereje, njyewe nabitekereje muri ubu buryo, ndavuga nti kuba Yesu yarakuye Petero na bagenzi be akabazana kugira ngo babe abarobyi b'abantu, ariko bamara kugera aho bari bari, navuga ngo bari bamaze kubimenyera, bari bamaze kumenyera umwuga w'uburobyi, bari bazi uko baroba, mbese wari umwuga wabo. Ni nk'ubu wanjye na mu ishuri atitangira isomo, navuga ngo nabo niko bari bameze. Atekereje ko bataye umurimo, umuhamagaro yari yabasigiye wo gushaka umukumbi, wo gushaka abazimiye, ahubwo bakigira mu mafi, cyangwa navuga ati aba bantu ninongera kubasiga nta kintu mbabwiye. Uyu mugabo witwa Petero ushobora kuhava kongera kwisubirira kuroba amafi, nishobora kumusiga kongera kwisubirira mu mafi, ntiyite kugushaka izazimye. Ugati ariko Petero urankunda? Ubundi urankunda gatatu kose? Aha rero njyewe nibwiye ko yamubwiraga ati nibura wenda nimara kugenda azakomeza yibuka ibyo bintu ko agomba gusigara ashaka izazimiye akazizana mu mukumbi w'abana b'Imana. Birashaka kutwigisha yuko tuguma mu muhamagaro. Icyo Imana yaguhamagariye ukigumemo. Icyo Imana yaguhamagariye ni ukuvuga ngo uko byagenda kose Imana yari izi kuri uwo mumaro ahantu uri hose. Imana igushyira muri paruwasi ya Kacyiru yari izi ko hakenewe, yari izi ko uwo murimo ugomba kuwukora. Imana igushyira mu bashakashatsi wa Edeni yari izi ko uwo murimo ugomba kuwukora. Hari buriya abasirikare, iyo umusirikare yatawanyitse akagenda, iyo agarutse bagira ngo agaruka mu bandi akicara, babanza bakagushyira amabusu ukabanza ukamamo nk'iminsi nk'ingahe. Natwe rero iyo twatawanyitse ni hahandi tujya mu butayu ukabanza bukadukaranga bukatwumvisha, ariko kubera ko Umwami Yesu adashaka ko tuzimira burundu akaza akatubwira ati bana banjye, ntabwo nifuza ko mugwa burundu, ntabwo nifuza ko murambarara, ntabwo nifuza ko muba aho hantu ngo mugumeyo, ahubwo ndifuza ko mwongera mukavayo. Ukumva ijwi ry'Imana rirakugaruye. Ni hahandi tujya dusanga umurimo wongeye ukubakika? Ni hahandi tujya tubona amakorali yongeye ukabona umuriro waka mu makorali? Ni hahandi tujya tubona umuriro waka mu nzu y'Imana abantu ukabona abakristo bongeye bakubise buzuye? Burya hari umuriro w'Imana uba wabakozeho. Rero umwana wacu ntabwo ashaka ko tuzimira, ntabwo ashaka ko duponyoka ngo twigire ahandi hantu, arashaka yuko tuguma aho ngaho. Imana ishimwe. Haleluya. Yesu nashimwe. Ese murashaka kuba mu nzu y'Uwiteka mukaba mu rugo rw'abana b'Imana, cyangwa turumva tubanza gushaka ngo tubanze dutabanyike dushake iby'isi, dushake amafaranga, dushake nitumara kubibona tubone kugaruka mu nzu y'Imana? Nitubibura bizagenda gute? Hari uvuze ngo tuzaherayo? Nitumara kubura ibyo dushakira mu isi tuzaherayo?
kandi imana ntago ishaka kudutakaza ntago yesu yifuza kudutakaza kuko turaba umumaro turaba igiciro imbere ye ikintu kizamunezeza korale ruhimwe sorry korale ishimwe yabitubwiye ngo bene data icyo nifuza ni iki icyo nifuza ni ukuzababonayo muririmba haleluya ikintu yesu yifuza ikintu uba bamarayika baba baraho bategura aho umugeni wa kristo azaza akicara ariko yesu ikintu kimuhangayikishije nuko twagwa mu butayu ikintu kimuhangayikishije nuko twagwa mu butayu tukagwa mu butayu bwo mu isi ntazatubona ishimwe yakomeje nakunze iriya ndirimbo nzayitoza tujye turirimbana ngo nta kiguzi na kimwe twatanga yesu yishyuye byose igorogota haleluya umwami yesu yishyuye byose igorogota nta kiguzi cyo kujya kwa yesu nta na passport bigushakaho ngo uve hariya ahantu ujye hano nta bya mirenge idushakaho icyo dusaba ni imitima yacu icyo dusaba ni uguca bugufi icyo dusaba ni ukwemera intege nke zacu icyo dusaba ni ukugendana nayo yatubwira iti bana banjye aha byuka ugiye kugwa mu bwoba ugahita wumva vuba hagira umuntu ukuyobya agiye kugushyira ahantu ukavuga utoya ndifuza kuzabayo ndifuza kuzaririmba ndifuza kuzaba muri ayo majwi meza azaririmbira umwami haleluya imana yacu ishimwe cyane nshuti bene data ese ibyaba bikomeje ni ibihe ibyaba bituma udatera intambwe ibyaba bituma wumva ushaka gusubira inyuma ni ibihe ibikubabaje muri uru rugendo ni ibihe ibiguteye intimba muri uru rugendo ni ibihe ibituma ducika intege tugashaka gusubira inyuma ni ibihe ese ni ibiyobyabwenge byateye ubu ni ibiyobyabwenge bimaze kumara urubyiruko rwacu hari abana baririmbaga neza hari abana wasangaga bari mu nzu y'imana ariko iyo ugeze hanze ukareba urubyiruko rwacu ukuntu rumeze agahinda karakwica kandi bamwe bari abo mu nzu z'imana wabasangaga bari mu marikorari baririmba wabasangaga ari abacacu wa deni wasangaga ari abavugabutumwa wasangaga ari ba bantu bafite umumaro ku itorero ariko biteye ubwoba ese n'ubusambanyi bwakubase bimeze bite nta kintu na kimwe umwami yesu adashoboye kandi ahageze birahinduka ese ni inzoga zakubase uzi kubona urugo rwari rumerewe neza umugore n'umugabo n'abana ari yesu ashimwe ari haleluya ari umunezero abana papa yinjira bakirukanka bakajya kumusuhuza mama akinjira ariko ubungubu ukabona ari mu icuraburindi ese ikikubase ni iki ese ni ubupfumu bukubase ikintu cyaba kikubase gituma utazaririmba muri abo bazaririmba mu gihugu cyo mu ijuru ni iki ese ni ibikomere bingana gute bituma usubira inyuma buri muntu wese ashobora kurondora ibyaba bibasa abantu muri iki gihe ese ni urwango rukubase ni ukudatuza ni ukudashyira hamwe n'abandi kugira ngo muzuzanye umurimo w'imana utere imbere nawe ubwawe utere imbere ikintu cyaba kikubase muri iki gihe ni ikihe gituma utabona umwami imana ndiho ndagana ku musozo ariko niba uri muri iri teraniro twabonye ko umwami yesu nta kintu adashoboye twabonye ingero nyinshi aho yesu kirisito yagiye ibintu bigahinduka mu rugo rwawe ibintu byahinduka umwemereye ugaturisha umutima wawe ukazamura ibyiringiro ukamenya ko yesu ashoboye byahinduka urugo rwakongera rukaba urw'umudendezo wegereye yesu ibyo biyobyabwenge umwami yesu yabikukuraho
ubusambanyi bwakubase umwami Yesu arashoboye. Ibyaha bitandukanye umwami Yesu arashoboye. Impamvu z'ubukene ubona ukabona nta kwigobotora, ukabona ukavuga uti noneho iyo umuntu akennye n'ibyiringiro biragenda n'ubusabane bwawe n'Imana ukabona byanze. Ariko umwami Yesu arashoboye. Reka nsabe, uwumva muri iri teraniro ashobora kuzamura ibyiringiro bye, akumva ko ashobora kwiyuzuzanya n'Imana, akumva ko ibibazo uko byaba bingana kose uyu munsi bishobora kuba itangiriro ry'umunezero we, yahaguruka tugasenga Imana. Yahaguruka akavuga ati, Mana, uyu munsi ndashaka ngo bibe itangiriro ry'umunezero wanjye. Uko byaba bingana kose, uko byaba bimeze kose, ariko nabwo abaye adahari, dufite ibibazo bitukose impande n'impande. Umuntu ashobora kwikomeza, ariko Yesu ababizi. Icyo mbifurije kandi nanjye niyifuriza, nuko ibyo byose bituremereye, ibyo byose bituruhije, ibyo byose tudafitiye ibibazo ibisubizo bambi, ibyo byose tubona nta nzira ari umwijima w'icuraburindi, umwami Yesu arabishoboye. Reka nsabe twese duhaguruke, pastor azadusengere. Niba hari ibituruhije, niba hari ibitugoye, niba bimeze gute, niba hari ikintu kiguhangayikishije muri iyi minsi uvuga uti Mana, iki kintu kizakemuka ryari, ko ndambi ubu butayu. Niba wumva ureba hirya no hino ukabona byanze ukavuga uti Mana, ubu butayu mbamazemo igihe ariko ndagukeneye, umwami Yesu arashoboye. Imana ibahe umugisha kandi bagirire neza mu izina rya Yesu. Reka dusenge. Mana Data wo mu ijuru, urakoze kubw'uyu mugoroba, ku magambo meza tugaburiwe, kandi amagambo arimo ibyiringiro ku mitima itentebutse, ku mitima yihebye. Kandi niko biri, koko iyi si tubayemo ni ubutayu bukomeye, kandi ubutayu dushakiramo imibereho mu buryo butandukanye bikatugora. Turihatahata tugakoresha ubwenge bwacu ariko bikanga, turihatahata tugakoresha imbaraga zacu z'amaboko ariko ntibikunde, turashakashakira hirya no hino, turabira icyuya, turara amajoro, turi ibitotsi. Mana, turatekereza cyane ariko ibyo dushaka rimwe na rimwe bikaba bidahuye no gushaka kwawe, gusa aho ugeze biremera. Iyo dukoreye mu ruhande rwacu, iyo dukoreye mu mbaraga zacu, iyo dukoreye mu kwibwira kwacu, hari igihe bitunanira. Tubonye urugero rufatika, bariya bagaragu bawe aho barobaga, ntabwo bari abaswa, sibwo bwa mbere bari barobye, kuko bari bafite ubwo bumenyi n'ubwo buhanga, bari bafite ubunararibonye, bari bafite ibikoresho, kandi n'inyanja barobagamo yari ihari, ndetse n'amafi yari ahari mu nyanja. Nta cyari kibuze, ariko bigaragaye ko cyari kibuze kuri bo ni Kristo wenyine. Kristo aho wagereye byaremeye. Hari igihe koko dukorera mu ruhande rumwe, dukorera mu bumoso bwacu, kandi iburyo bwacu ariho hari hadufitiye umumaro. Mwami, turagusaba ngo ubwo ugenderera abandi, twese tugenderere. Haba icyo dushaka, haba ibyo dushaka kugeraho bikatunanira bikanga, turasaba ngo uhagere utwereke ibikwiye. Ugere mu ngo zacu, ugere mu miryango yacu, ugere mu rubyaro rwacu, ugere mu kazi kacu, ugere mu butunzi bwacu, ugere mu mirima yacu, ugere mu matungo yacu, ugere muri bizinesi zacu. Mwami, kandi nuhagera ntuzaba ushaka ibyo dukora gusa, ahubwo uzaba ushaka twebwe babikora. Turasaba Mwami ngo utwirobere, utwizanire, utwiyegereze, utwishyire. Urakoze kubw'aya magambo twumvise, tubonye yuko dukeneye Kristo mu mitima yacu.
tubonye ko tumukeneye kugira ngo ahindure ibikomeye birimo ahindure ibidahinduka ahindure ibyo tutakwihindurira ahindure ibyo abandi batahindura ahindure igitoro ritashobora ahindure iby'igihugu kitashobora Kristo turagukeneye ubwo ugenderera abandi ntudusige natwe